jewa aka kaguru nakagwaye mfite imyaka 12 unuje imyaka 45. Mese uko kaje ari akaguru gatoya, uko nkura ariko gakura, bakabuza bikanga, bakakabagisha bikanga. Mese n'amikoro make, mese akajyama make, mese hafi na hose kugeza no ku isaha. Rero nuko mbese biri, nuko bimeze. Ubu wese yuko ndimo kuvuga nti nakongera, mbese nkashaka ubwakongera, noneho hasubira kwa muganga nkareba yuko hari icyo bako. Mbese navutse mu muryango rwose, mbese mu bana barindwi, turi abakobwa bane n'abahungu batatu. Ubu mbese navutse gutyo, nsanga mbese nanjye mase kuba mukuru, mbese mfite imyaka 12, nubona huye n'iki kibazo cy'ubu burwayi. Mbese bakajya bamvunsa, abandi bo bagiye n'amahirwe bajya ku ishuri, mbese bariga, nubwo batagiye batsinda, batagiye babona amashuri, ariko barinze. Harimo abazi gusoma, njye sinzi no gusoma. Kandi noneho icyo nifuza, mbese muri iyi minsi ndagira ngo nanjye mbese sinari kwaka mama isabune ngo mwaka amavuta ngo mwaka umwambaro wo kwambara, atishoboye nawe ari umuntu w'umukene kandi ari n'umukecuru. Ubwo mbese ibyo byose mbibamwo, nza gutoroka nzi Kigali, ikintu rwose kimfasha ni ukurya mbese mpuwe n'umugiraneza, kujya kuvoma, kujya kuvoma. Mbese ubwo ngubwo ari ukwanda, ari ukuvuga ngo kuko sinabona amazi, sinabona uwo ntuma amazi. Ntacyo uzaba, Yesu turi kumwe, kuko nzi neza ko ushobora byose. Nubwo naca mu bikomeye, ndabizi neza ko wanesheje. Nongeye kubaha ikaze mwese abakurikiye Abayo TV YouTube channel. Bitewe n'aho uri rero ku isi, birashoboka ko wenda kari mu gitondo. Nimba ari mu gitondo, ugira igitondo cyiza. Nimba ari nimugoroba, ugira umugoroba mwiza. Kandi nimba ari na nijoro, ugire ijoro ryiza. Uyu munsi rero twifuje gutangiza ikiganiro cyitwa Humura Shenge. Humura Shenge ni ukuvuga ngo tuzajya tubikora mu buryo bw'ama episode, twandike tuti Humura Shenge episode ya mbere, noneho tugira umuntu dusura cyangwa tugira umuntu tugeraho cyangwa tugira umuntu dutumira ufite ikibazo runaka gikomeye abantu bashobora kuba bakoreraho umugisha. Urugero, ushobora kuba ufite ubumuga ubana nabwo, umuntu ashobora kuba ari mu buzima bw'uburwayi bukomeye, cyangwa se afite ubuzima bushaririye arimo ariko akaba akeneye guhumurizwa, cyangwa se akaba akeneye abantu bamugeraho bakamuhumuriza. Ndabizi ko hari abantu benshi baba bifuza gukorera umugisha, hari abantu benshi baba bifuza kumenya aho ababaye bari. Njyewe iki gitekerezo nakigize ubwo nabonaga abantu bakunda kuza mu modoka bakavuga bati dusura abarwayi bari kwa muganga badafite kivurira. Umuntu ashobora kwitanga mu buryo runaka, cyangwa kuwaba igiceri cy'ijana, yaba icya 50, yaba miliyoni, bitewe n'ukuntu wifite, kugira ngo dufashe abo barwayi bari kwa muganga. Noneho ndavugana, ariko se ubundi noneho ba bantu batashobora wenda kuba bari aho kwa muganga, ariko ugasanga ari mu buzima bushaririye, ari mu buzima bumugoye, turavuga tuti rero reka dutangize ikiganiro cyitwa Humura Shenge. Humura Shenge muzajya mugikurikira mu buryo bw'aba episode. Ubu ngubu turatangiye na episode ya mbere yitwa Humura Shenge. Kuri episode ya mbere rero twasuye uyu mudamu, murabibona ukuntu ameze, afite ukuguru kwagize ikibazo, akura byimba, arivuza biranga, ngaragerageza biranga, n'ubuzima arimo nabwo burashaririye, aribana, ni umukobwa. Nubwo mubona wenda ari umuntu ukuzemo, ariko ni umukobwa. Tugiye kuganira rero ababwire byinshi, birashoboka ko wakwifuza kuza kuvugana nawe, cyangwa se ukifuza kuba wanamusura. Ndagira ngo nyine tudatinze tumwakire, ababwire urugendo rw'ubuzima arimo, ababwire uko abayeho, ababwire uko ameze. Ni muri uwo mwanya witwa Humura Shenge. Humura Shenge, Imana irahari. Humura Shenge, abantu nabo b'Imana nabo barahari. Birashoboka rero ko icyo ari cyo gihe cyanjye, nicyo gihe cyawe, kugira ngo dukorere Imana tugifite uburyo. Ubwo umwami Imana azababwira abantu ati nari nshonje ntimwafungurira, nari ndwaye ntimwasura, ngo barangize bakamubwira bati ariko se mwami twakubonye he ko tutigeze tukubona ngo twari kubigukorera? Akababwira ati ubwo mutabikoreye bene wanyu cyangwa se bene so, ni njye mwabaga mutabikoreye. Rero mureke dukorere Imana tugifite uburyo. Ku bushobozi bwanjye hari icyo ndaza gukora kuri uyu muntu, ariko nawe Imana niza gukora ku mutima, uzagira icyo umukoraho. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Reka tumwakire rero tuganire mu izina rya Yesu.
Naramutseho. Jyewe nitwa Alegisiya Nyanzira. Ndi umukobwa ushima Imana. Nyanzira umukobwa ushima Imana. Ese Nyanzira mwamutuye ahagana he? Mu mudugudu wa Gatare. Karere ka Ntunza ka Nyabugogo. Nako kagari ka Nyabugogo. None uyu munsi twifuje kubasura, twamenya amakuru, tubona ko hari uburwayi mufite nkuko birimo kugaragara ku batureba. Ese byaba byaraje gute kugira ngo mwisange mumeze gutya? Yo, ni karibu ndababwira rwose ko byaje. Nta soni mfite. Ujya kugira isoni n'icyaha rwose. Ngomba kubabwimba n'imvana. Njyewe aka kaguru nakagwaye mfite imyaka 12, unuje imyaka 45. Mese uko kaje ari akaguru gatoya, uko nkura ariko gakura, bakavuza bikanga, bakakabagisha bikanga. Mbese n'amikoro make, mbese akajyamo makeya, mbese hafi na hose. Kugeza no ku isaha rero, nuko mbese biri, nuko bimeze. Mbese nuko nabisanze, mbese nasanze mbese gutya. None se ubu burwayi hari umuganga mwarigeze muhura, wenda mukavuganiraho cyangwa se akaba wenda yabavura? Ibitaro naba naragiyemo, mbese nagiye mu bitaro bitandukanye. Mbese ubwo ngubwo bakakabaga, nagiyeyo kamwe naho ngira, mbese bakanyirukankana ati ngaho ugenda rwose ntabwo twagushobora. Mbese biranze birananiranye. Ubu nuko bimeze mbese. Umuntu wese yuko ndimo kuvuga nti nakongera, mbese nkashaka ubwakongera, noneho nkasubira kwa muganga nkareba yuko hari icyo bakora. Uko bimeze ntakunda. None aha ngaha twabasuye, ese ari umuntu mubana hano wenda ushobora kuba yagufasha mu bintu by'imirimo cyangwa murimenya ku bintu byose? Byose ndimenya, nta muntu turi kumwe tubana, ninjye wibana njyenyine. Byose ndifasha mbese nkwirwariza. Birumvikana rero, ni ikiganiro twatangije hano kuri cano yitwa Abayo TV. Ni ikiganiro cyitwa Humura Shenge, Imana irahari. Ni ukuvuga ngo nimba wifuza kuba wamukoreraho umugisha, ni umuntu twasuye twabonye ko ari mu buzima bugoye, ni ubuzima bubabaje kuba wenda waragize ikibazo gutya ku mubiri. Ariko ndagira ngo noneho abadukurikiye uve imuzi cyangwa se ubabwire neza uko ubu burwayi bwaje n'uko wumva umerewe muri iki gihe. Mbese unatanga ubuhamya bwawe, bamenye bati ese umuntu turi kumwe ni muntu ki, yavutse gute, akura gute, ubabayeho gute, kugira ngo abadukurikiye bumve noneho bagusobanukiwe neza. Tuguhaye ikaze nk'umuntu usenga, utange nk'umuntu ugiye gutanga ubuhamya bwe, nta wundi muntu uri buguce mu ijambo. Wowe utangira ati navutse gutya, mvuka mu muryango w'abana bangana gutya, ndakura, uburwayi nabwuvugeho, nuko umeze iki gihe. Ndetse unabwire n'abadukurikiye ati ngiye ku bwanjye numva nabwira abantu iki kintu nifuza ku bantu bari kudukurikira. Haramutse ungiye ndababwiza ukuri, mbese navutse mu muryango rwose, mbese mu bana barindwi, turi abakobwa bane n'abahungu batatu. Ubu mbese navutse gutyo, nsanga mbese nanjye mase kuba mukuru, mbese mfite imyaka 12, nubona nahuye n'iki kibazo cy'ubu burwayi. Mbese bakajya bamvunsa, abandi bo bagiye n'amahirwe bajya ku ishuri, mbese bariga, nubwo batagiye batsinda, batagiye babona amashuri ariko barize. Harimo abazi gusoma, njye sinzi no gusoma. Kandi noneho icyo nifuza, mbese muri iyi minsi ndagira ngo nanjye mbese mugire icyo mwafashaho, mbese murebe nanjye rwose n'ubuhamya nababwira. Kakaguru nakagwa mfite imyaka 12, unuje imyaka 45, mbese nkabana nabwo, mba mu buzima bubi, nzagutoroka mbese nza no kuza muri Kigali, mbese nabuze uko mbigenza, mbese wacu nta kintu, mbese sinari kwakamama isabune ngo mwaka amavuta ngo mwaka umwambaro wo kwambara, atishoboye nawe ari umuntu w'umukene kandi ari n'umukecuru. Ubwo mbese ibyo byose mbibamwo, nza gutoroka nzi Kigali, ikintu rwose kimfasha
nukurya mbese mpuwe n'umugira neza nukujya kuvoma nukujya kuvoma mbese ubwo ngubwo ari ukwanda ari ukuvuga ngo kuko sinabona amazi sinabona uwo ntuma amazi ndaho ngaho mbese nimereye gutyo ndi umuntu mbese ahari ikintu nkora uretse icyo mpamagari ari umuhamagaro wo gusenga mbese nanjye Imana ikamfasha ikanantabara mbese icyo nsaba nsaba Imana ubugingo nicyo nsaba kugira ngo mbese nanjye munyumva kuri intuza kuri iyi radiyo mugire icyo mwavuga mbese nanjye mbese Imana indengere kandi igira icyo yakora kuko njye nabuze ubushobozi bwo kujya kwivuza abandi bagiye bivuza mbese ubu nanjye mfite ubushobozi nkabona icyo njyana najya kwivuza yenda nkajya n'ahandi kure ariko nkareba ko nanjye nakira. Ese muvandimwe twasuye uyu munsi mu by'ukuri wenda hari umuganga mwaba mwarigeze muganira ku by'ubu burwayi mukagira icyo mubivuganaho kugira ngo wenda nimba anadukurikiye muri aka kanya cyangwa se ari nk'umuganga udukurikiye amenye ati kugira ngo bikire byasaba iki n'iki. Umuganga twahuye n'uwo twahuriye mbese ubwo ngubwo ni umuganga wari uri ku kiwe mbese ubu n'impapuro mbanza nanazibagiwe ntazi niyo zihe ubwo ngubwo nigeze kujya aravuga ati rwose dukeye ko ufite nk'ibihumbi magana nka miliyoni yenda ukajya hanze ubwo byo ngibyo mbese mbamo amikoro makeya mbona icyo nakwifashisha. Icyifuzo nababwira ni ukumfasha kandi ikindi cyifuzo nababwira ni uko nababwira ijambo ryiza mbese ryo gusoma muri Bibiliya hariya muri Yobu mbese mugahera ku murongo wa 12 kugeza ku murongo wa 31. Aho hantu naho mujya hajya hafasha umuntu hajya hubaka umuntu mu buryo y'ubu yababajwe mu buryo y'ubu yaciyemwo mbese nanjye ibihe ndimwo mbese nk'ay'ubu nibyo nabifuriza kandi mbasabiye umugisha. Mu by'ukuri rero turi muri wa mwanya wo kugira ngo tuvuganire abantu bafite ibibazo abantu bababaye abantu babajwe n'ubuzima kuko ndabizi ko burya umubiri ubyara utahatse urebye uyu muvandimwe ukuntu ameze ukareba nyine n'abo baganga bavuze ko ubu burwayi bwe nta handi bwavurirwa usibye hanze ariko nanone wanareba imibereho harimo kuvuga ngo yakwitegera indege akajya kwivuriza hanze ntekereza ko ari ibintu bikomeye wenda bitakorohera buri wese ariko ubundi navuga ngo ahari abantu ntihapfa abandi kandi icyo navuga navuga ngo dukomeze kumusengera dukomeze kumushyigikira wenda ngiye ku ruhare rwanjye nshobora kuvuga ni wenda akwiye kugira agasukari cyangwa se nkamusigira ku gafuka igikoma byanze bikunze ndaza kugira ukuntu mbigenza ngiye turavugana ngira uko mufasha mu bushobozi bwanjye buke mfite ndaza kugira icyo musigira ariko nawe nimba hari uko Imana yagukora ku mutima cyangwa se ukumva wifuza kumukoreraho umugisha wamusura cyangwa se ukatubwira tukabahuza ukaza ukamusura nta kibazo mukaganira cyangwa nimba hari n'icyo wamufashwa kimufasha. Nababwira rero ngo ibiganiro nk'ibi bizajya bitambuka cyane hano kuri channel yitwa Abayo TV YouTube channel. Ni ibiganiro twatangije ni ikiganiro cyitwa Humura Shenge ubu iyi ni episode ya mbere tuzakurikizaho na episode ya kabiri tujye no ku ya gatatu no ku ya kane mbese n'uzajya wumvura ahantu ukavuga ati ndifuza kubona umuntu wo gufasha cyangwa se waba uri n'ahantu ukavuga ati ndifuza kumenya ahantu hari abantu bababaye kwa kundi umuntu ashobora kujya kwa muganga akajya gusura umurwayi urwariye ariko udafite abamugemurira na hano rero muzajya muhabona abantu bababaye ariko binyuze muri icyo kiganiro cyitwa Humura Shenge mu buryo bw'ama episode. Murakoze rero uwiteka abahire muri byose ibiganiro nk'ibi nakagaruka kuri Abayo TV YouTube channel na nakubwira ngo nimba utarakora subscribe akanego kanyekeza kugira ngo ubikore unakoreshe ya usangize inshuti zawe iby'iyi channel bamenye ibyiza turi kubategurira bamenye ibikorwa turimo gukora nge ndifuza gukorera Imana nge fite uburyo ndifuza gukorera Imana mu gihe cyanjye kugira ngo ku munsi w'imperuka ubwo benshi tuzaba turimo kwivuga imyato imyanya myiza tuyimye turimo dusingiza dusabanira mu ijuru kwa mahoro ahoraho ndifuza ko buri wese wagize amahirwe yo kugera kuri channel yitwa Abayo TV
nawe twazabana muri icyo gitaramo cy'abera. Hano twakira abavugabutumwa, abahanuzi, abakozi b'Imana batandukanye, ariko muri iki kiganiro cyitwa Humura Shenge muzajya muhabona abantu bababajwe n'umubiri, bababajwe n'ubuzima, cyangwa se bafite uburwayi bukomeye bwananiranye kuvurirwa hafi, wenda bakeneye ubundi bushobozi bwisumbuyeho. Nawe rero nimba uzi abantu bameze gutyo, watwandikira hasi muri komenti cyangwa se ukatuvugisha kuri nimero ya telefone 0780 2284 cyangwa se muranazibona kuri YouTube channel ukanze muri iryo jambo Abayo TV ugajya handitse about channel uhita ubonaho nimero zacu za telefone n'ibindi byose bya description bijyanye n'iyi channel yitwa Abayo TV YouTube channel. Murakoze rero, Uwiteka abahire muri byose, mbifurije amahoro n'imigisha, kandi Imana ibashyigikire mu byo mukora byose, imirimo mwerekejeho amaboko Uwiteka ayihire cyane. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Iyi ni Abayo TV YouTube channel ibakunda. Shuti nziza, umwami w'amahoro, igihome cy'inkingira ku manywa na nijoro, uri inshuti nyashuti, Yesu we.